Jesus! Lord of Jesus! Wabonye ko wa muhungu yaje se? Ya nta kibonye sho nta kibonye. Cyane kiyambitse ibyangwe. Wabonye? Wapi? Ndakugurira sombiri giyave. Naye nzanje. Aha! Ese mudamu yagiye. Madamu yambwiye nyine ngo abantu bagiye mu kazi ngazamara n'icyumweru. Cyumwe. I'm going to go to the house. Ugo murage uvuye. Eh, mbumba rije ndi kugikingura. Yose impunguzo zangi zagiye ubundi. Ahubwo avuga ati tujye inama. Zimeze ute? Wazanye umwana nkure. Nando ukanga kunyirukana. Ibyo se birakuranda kwiye. Ikemenye ikimenye wagiye impunguzo sigamo. Ah, nanjye aho nayo nabaye igihone. Ahubwo ufungura vuba kuko bose ati. Banza ngo ni mutazanyirukanisha. Nago nakwirukanisha. Ari duhuje. Ushobora kwitusobaje. Yes, I'm going to go to Ghana. Kandi ndareba boss binagiye kujya kwa. Ah. Umutwe. Boss se? Boss turi inshuti. Wabe inshuti ntabwo ari inshuti n'uramukire nabonye ishyuza mu gitero. Ni we yishyuza ko nje turi inshuti. Uzama kunjya mu hasufise se jo mundi. Icyambere ni urata mu gitondo. Ushaka ko muneza ifoto ndayifite. Ifoto. Oro bicyakanye. Ibyo bikoraga mu nzu naje kuviriza numva. Ahubwo noneho boss akaza ugasanga matera y'ibiratosa. Kereka nimba noneho mu mutwe wa yabo mu muri kadi. Nimba nta muri kadi bamwe. Kuko na telefone yawe ndaza kuzinga muri toilette. Ariko ibyo wakoze byose. Boss ibyo ge uzana umunwa kuri nge. Amaso yawe ni kamera. Nimba atari kamera telefone yanjye kuri. Izo hano nabisibye kamera zawe nasibye amafoto. Noneho telefone yawe. Nabwiye wa muhungu waje mu kadi. I'm going to go to the boss. I'm going to go to the house.
Mabuza na uhari. Mabuza na uhari. Mbibigira ngo wari umukobwa mwiza. Cyane. Bose arakukata rwose. Wese urya mabuza, wewe nurya mabuza, nubundi mabuza yagiye, nubundi bose ntacyo yikore. Ahubwo mabuza azagaruka bakwirukanyaho. Bikimenyimenye. Uramu mabuza, uri kubyumva neza. Bahanze menye ko mabuza nkunda cyane kurusha bose we. Ah, nange bose nkunda cyane kurusha mabuza. Noneho turebe icyo ubikora. Ahubwo saruye, noneho ka gasore ka kandi ko mubanze. Kono no turakarenza inyuma y'igipawo gusa ku mukobwa wa mabusha. Yes. Mucha. Hey! Kandi ugiye kubibwira ugenda kubimubwira ngiye ntago ndi bubivuga ariko ngiye ntago ndi bubivuga ari bwabi kubajije ifunguruzo nushaka kubivuga kandi nakubwiye nakubwiye atama foto na yasi umutwe wawe si muri kata amaso yawe si kame nubundi nabisibye ahubwo kandi igendere nabuja naza umubwire ngo se watubonye se ngerere mu ndarinde kwiruka kugira utwatsi aho usubize se ko hano haba kamera nubundi boss nzamereka amafoto kanigire mu Ntakibazo ngiye aje kuba mpangana nabo yari ubundi banze kunyishyurira ku gihe nibyanga no guhamagara ntari saje nibagukunda banze sawa ere byanda umva nkubwire inkuru nyi ayigi iki gipangu uzasanga twaragikabye bosi ari giye bosi arebye na nabi arije twazana mwimura ramo bose ko kazano nkabona kakabije gakabye ibibazo kandi rimwe arije kahura n'ibibazo umfase no naguzi security ramo security nawe ibintu natamwirukana ngazana undi ramo security si wowe umubona nk'umwana ko si umwana ariko agira umuntu ngere gatsanzwe munsi ramo security icecekere Njari runo amasa kitego da nanya nkabona kuza rya Imana renze na bose na nyarobosha. Bangira ku bitazi turi. Bwana ari kwigira. Ukora amaso kawo. Yewe ramukire. Rimwe ari jazaza. Umva ubwire. Kamanza na yeze ningo. Ninyito zirimo. Ese bondi sa. Ese bondi na. Kamanza ni cyari ko mubari. Uzi security? Yemi tumwe. Ukomere mwe turi. Inkuru zawe. Zatuma umuntu yikoze igiti kuribya. Ambwa. Security amabara yakoze ntabo naramuka icyambere cyo naramuka nteje boss nanye nzamu mutoza cyane reka nkubwire ukumva ibintu wowe nura aba sinzi nimba muri ku sinzi kibazo mufite we nabantu bahanga nimvure ni kugwa reka ningire mu nzo wano ushaka utiga ku sha ukutaruse reka nkore kwanje umukozi se ariko ya phone yanjye wazira cyari kumeri simbizi nabo twifatanyije ndetse Bose ariko baga bose yaheze mu nzu nawe mabuja ari kubyumvikana Anda isi Eh ese ni wowe Ari wa kuko ari waramuze cyane Sawa Ya ya Sawa murangi bice Uzi bino no umwana w'icyaro rewe umwana w'icyaro mu cyaro Ewa Yege barakoma Bite kiburira kuzo mu muhanda n'izi ni kigori kiyaza Ntabwo mubaze wewe Barakita Nibo Wo bise danizo gakwego Umeze neza Nibo Nesumva se gasuye Bazana gukora Nibo kari so Kusameze Kucyaro Cha ibintu byose ni munaje ikwani kigari Nabonye nzapfira ubu nguje gusezerera bwo Kucyaro kujanye zakoze ikigori iteke umwumva ati kijumba Byarakuzengereje ariko nago nahana nawe amagufwa yishe kubera umuceri wonyine Cyare wakira ubwo kundeba sinabyo n'umugutu Aka nakanyama Aho ndi kunyagiza aho hari igito gaceri kavu reka yira mubwire reka mubwire wembanze ucunga boss uri kumva
ibishyimbo ukabyiba, umuceri ukawiba, inyanya akawunga, ibijumba cyane cyane amateke nakiba n'umuceri ako byarije natekereje mu cyaro. Ariko si mwana mbere kubanza umbwire uvuze ngo yiba. Reka nkubwire ibintu yiba, ibishyimbo dodo ibinyamete uri kumva, ibinyamisogwe, ibishogoro. Keretse ubaye utagarutse kwahira zirangurube nabonye zumiye mu kira zarumye sere kurabeye ziracyavuga ntikimenye. Reka nkubwire genda wowe yavuze ko agiye kuzana undi mukozi. Reka reka nese ubwo yamuzana ndi. Reka rero nkubwire mba sha ese niwe karyasi wahantu bazanye ko mbona uri kwikoresha amata warazananye yamindo karyasi ariko naryo nsigaye numva naryemeye zangwa ko se mwararanaga nazo zagiye shana kubeshya. Yazi bakuyemo cyangwa bose ahubwo nzi mu mazeho nzirira si byo nakubwiraga uri umutopyi ntago ajya acunga ibintu bye uko ndaranye n'inkoko. Reba reba ikimenye imenye ukuntu turi abasore nge mvura uri umusore mana we ababyeyi bagire batazatwara umurambo ababyeyi bagire batazatwara gutwara imirambo kuko mwebwe muri abapfuba igenda ahubwo reka ndebe ingurube zanjye ngo zimeze gute. Ahubwo agenda kuko mbazagusanga ubeta ahita akugaburira izo ari zisigaye zihita zikuryaho nakubonye zihawe nani. No bagaye aho bagize ubwenge ebonye z'iminsi ibiri kibigozi se bitandukanye n'abandi nahore niko jigo haba batata wenda bica nuno wire bose amafuru tumeze neza niko shanda yishiwe bose meze bite shana bite mukuruse ari turi mu isuku aha nase anje kubareba ngo munyishyure ta bose nawe umenye kuyimo uje gutwishyuza. Imusi nitwiye ejo nitwa wewe ingurube ndabona uri mu kazi ndabona uri mu kazi ntari bi uye kuraya he kararuboshye kabone ibyo ari byino akibona koze baho bazagukora umba sha ubunga bivuze ngo urindaye narinje kubishyura ariko kuba ntagize mbona none mwa mwabonye akenge bose rega tuba turi nabonye iminsi ibiri n'ukuri ibi niba yabonye bose ye batazaguteranya ngo ndavuze ngo urindaye kandi utari yo. Uyabona izo ndaya ndabizi ni izo zo umva sha ejo itake ry'umukecuru umva mugi ako kuvuga ngo abana tugiye mu ngumi bose reba bankanga ejo mu gitondo ejo bundi nyuma y'iminsi ibiri urebye zaza kureba mu faranga yawe aba yashashanye wajya aya njya membasi ariko reka mwaze nkubaza umva uyu nawe umurebe wirebe wakintu ehe bakubwije kore sawa jigo umva nkubwire kuvuga ngo nguhaye iminsi ibiri n'igice yibongeje bongeje iminsi ibiri kuko neza ubwo bose rero andi byatsinzwe mba nazanye wenda si ifari se ni ifari bose twongeje iminsi ibiri n'igice bose twongeje iminsi ibiri ariko nashyira nawe ibyo nakubwiye wagibonewe nashyira undi wa gatatu kubera nimba kongeje iminsi ibiri n'igice hama hamwe yikore cyangwa ushobora kumwikaraga imbere yariye karungu cyavuye gusambana akagenda ati wajigo akahita gusaza kubabaza ugendera ugwana n'umuze nabi reka ni gasambana wangegera mwiruka arambeshye wat mbabara kandi ngendera jigo bora wanyine boss niwe wanje ntakubwiye ngo ubyine ushobora kubyina ubutaka bwanyu ukabubambisa ntabwo ari cyo mvuze ahubwo musigare ndabona numva nshatse kujya kunya wane kangahe rimwe arabura kabiri ubwo arabura irindi rimwe ukirenze irindi uranyishyura siko bimeze mbohe yeneye kangahe ugize ngo kabiri aranyishyura bose sawa reka nijugunyira ibishingwe turaba dusubira iminsi uduhaye iminsi. Magara zamu. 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 Ariko kudakingura. Urajya bazakwirukana.
yumva yatinze akajya nzajya amera imperuge God have mercy upon us. He's God in everything we are doing. This man! Hey! I am meeting me. What it be this? God have Jesus, mercy Jesus, upon us. Jesus. Blood of Jesus. Blood of Jesus. No problem. There is God in everything we are doing. God have mercy upon us. It is famous. Na mabuja nimba araho. Eh eh. Ndamureka. Nta kwaga se nta. Oh my god. No. Oh, wait. Are you mad or something? Kwa hari koneza mu. Bad guy. Otu dizel. Mabuja okugira. Aho kugira guru. Are you mad or something? Waruzi bichi. Abantu bose baje ari ngongo ngongo. Waruzi bichi.
kurwanya kose ari bizu biri gutya kandi narabivuze ngo umunwa wawe nimba ari profi urafuje tutumenye urafuje tutumenye ntabwo abura Byamaze kugaragara yuko mu bagwere Mukarandi Rodi akaba Fabisi ashaka kwirukana Randi Rodi akaza kwibanira n'umupanga we mu gipangu cyabo naho Randi Rodi bakamuta yaguje mu bigori andi makuru muraza kuyakurikirana mu kanya gato nyuma y'aka kananga Rwanda ibinikira uyu mugore ndamwica ahise narangi ndamwica bombe ndamwica baga si ugufashe iyi ni inshuro ya kangahe ugiye kuri we ni inshuro ya kangahe mana kandi ko ati Ndayiri yagiye ngwino ngwino Oya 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 ndakudana cyenda ragutse ndakurabura urasite ndimva Oya Nafashe nari nkumbe no guhobera umugabo